zimwe mu mpinduka ziba mu mubiri iyo umuntu yatangiye gusaza. Ndasuje kandi bahaye ikaze ikiganiro cyo ni Philosophy of Life, nawe njyewe ndi Muhire. Ni ikiganiro tubagezaho buri munsi, ni nayo mpamvu nimba turakora subscribe byaba byiza uyikoze, kugira ngo tujye tubana mu nama zigiye zitandukanye tubagezaho buri munsi. Gusaza bigaragazwa n'impinduka zigenda ziba mu mubiri w'umuntu, atari ubundi burwayi ahubwo ari ukubera uko umubiri w'umuntu uteye. Kuba umubiri w'umuntu ugenda usaza rero bigenda bihindura imikorere ya bimwe mu bice bigiye bitandukanye biwugize, nk'imikorere y'amaso, imikorere y'amatwi, imikorere y'amazuru mu guhumurirwa ndetse n'ibindi. Impinduka ziba mu mubiri iyo umuntu atangiye gusaza rero, iya mbere ni impinduka mu magufa ndetse no mu mikaya. Uko umuntu asaza niko amagufa n'imikaya bigenda bitakaza ubushobozi bwo gukora, ugatangira kumva uribwa mu ngingo. Ibi ngibi rero biterwa n'uko imitsi yo hagati y'amagufa iba yaratakaje ubushobozi bwo gukweduka. Usanga kandi amagufa yabo atagikomeye nka mbere, abandi ugasanga baravunitse. Niyo mpamvu akenshi iyo baguye bibaviramo ingaruka zikomeye ndetse bakaba bajya no mu bitaro. Usanga kandi guhagarara neza bibagora. Aba bantu rero bagirwa inama yo kurya indyo yuzuye kandi ifite intungamubiri zizwi nka calcium ihagije kugira ngo amagufa akomeze gukomera. Amagufa n'imikaya bigenda bicyakaza ubushobozi bwo gukora iyo umuntu agenda asaza. Ikintu cya kabiri ni impinduka mu kanwa ndetse no mu menyo. Akenshi usanga abantu bashaje baba bafite amenyo make, si uko baba batarigeze kuyagira ahubwo ni uko aba yaravuyemo. Akenshi gutakaza amenyo kubashesha akanguhe biterwa na zimwe mu ndwara z'amenyo nk'ifumbi. Uko ugenda usaza ni kutakaza amenyo. Ibi ngibi bigira ingaruka ku mirire yabo kuko usanga hari ibyo kurya baba batakibasha nk'ibijumba, imyumbati ndetse n'ibindi bikomeye. Mu rwego rwo kubyirinda rero ni byiza ko abashaje bahura na muganga w'amenyo kenshi kugira ngo basuzumwe. Hanyuma inama nziza yo gukurikiza ni iyo kugira isuku ihagije mu kanwa. Ikintu cya gatatu ni impinduka mu buryo uhumurirwa cyangwa se uryoherwa n'ibiryo. Uko abantu basaza kandi uburyo bahumurirwa bugenda buhinduka. Ibi ngibi biba cyane cyane iyo bageze mu myaka ya za 70, batangira kumva ibiryo bitakiryoha kubera ko baba batakibasha kumva impumuro yabyo. Ibyo kandi bigatuma ipfa bagiriraga ibiryo rigenda rigabanuka. Abantu babana nabo rero baba bagomba kugerageza gusangira nabo buri gihe kugira ngo babashishikarize kurya. Gukora imyitozo ngororamubiri ijyanye n'ubushobozi bwabo nabyo byabafasha kongera kugira ubushake bwo kurya. Kubatekera ibiryo bakunda cyane nabyo bishobora kubafasha. Ikintu cya kane ni impinduka mu buryo bumva. Akenshi iyo uvugana n'umuntu ushaje usanga gusubirishamo kenshi kubera ko atari kumva neza ibyo uvuga. Abantu bashaje usanga kenshi bibagora kumva cyangwa se bakaba batanumva na gakeya. Kutumva neza bibagiraho ingaruka kuko bituma batabasha kuvugana neza n'abandi. Kutabasha kumvikana neza n'uwo bavugana bituma bumva batishimiye kuba hamwe n'abandi bari kuganira. Usanga kandi bareka kuvuga kuko baba bakeka ko bumvishe nabi bityo bagatinya gusubiza ibiterekeranye. Ni byiza rero kujya kwa muganga, byaba ngombwa bakagufasha bakaguha kuma kagufasha kumva neza. Ikintu cya gatanu ni impinduka mu kubona. Uko umuntu agenda asaza kandi usanga habaho impinduka mu kubona kwe. Izi mpinduka zishobora gutangira guhera mu myaka 40. Usanga bamwe babanza gushyira urupapuro kure bagira ngo babashe gusoma neza ibyanditseho, reba neza gusabira imbere yabo, naho ibiri ku ruhande bikabasaba kubanza guhindukiza umutwe. Uburyo babona amabara nabwo burahinduka, biborohera kubona amabara y'umutuku,
umuhondo ndetse na orange, gusa kubona ubururu n'icyatsi kibisi. Hashobora kubaho kandi n'izindi mpinduka zikomeye nko guhuma. Niba utangiye kubona izo mpinduka, ni byiza kujya kwa muganga bakagufasha, byaba ngombwa ukambara amadarubindi. Mu Kinyarwanda baca umugani bati usaza ni ugusahurwa. Niyo mpamvu abakuze igihe cyose ubabonye ukwiye kubafasha uko ubishoboye kose. Ikiganiro cyo ni Philosophy of Life. Gusaza ntago ari ahantu hagenewe bamwe, ahubwo twese niho tugana. Naho ubutaha mu kindi kiganiro. Gucura ku mugore, zimwe mu ngaruka bishobora gutera ndetse n'uko wazirinda. Iyi ni M250 TV, ni mu mwanya tubagezaho ikiganiro kigaruka ku nama nziza zigiye zitandukanye ku buzima. Jyewe ndi Muhire. Gucura ku mugore ibizwi nka menopause mu ndimi z'amahanga, ni igihe umugore ahagarika burundu kujya mu mihango ya buri kwezi. Uturera ntanga twe tugahagarika gukora n'ubushobozi bwe bwo kororoka bugahagarara. Icyo gihe umubiri w'umugore ugabanya cyane urugero rw'imisemburo yitwa progesterone ndetse na estrogen yakorwaga. Igabanuka ry'imisemburo rero akenshi rikaba ryagira ingaruka zigiye zitandukanye ku buzima bw'umugore. Gucura imbyaro biba mu gihe umugore ageze mu myaka ya za 40 na 50, uretse ko hari n'igihe byaba mbere yaho cyangwa se nyuma yaho. Igihe cyo gucura kibanzirizwa no kubura imihango rimwe na rimwe cyangwa se ntizira igihe, bitewe n'uko ikorwa ry'umusemburo wa progesterone riba ryatangiye kugabanuka. Dore rero bimwe mu bimenyetso byo gucura ku mugore. Guhora wumva ushyushye no kuribwa umutwe ni bimwe mu bimenyetso byo gucura. Kumva ufite icyunzwe mu mubiri, kubira ibyuya cyane cyane nijoro, ibi ngibi nabyo biterwa n'igabanuka rya wa musemburo witwa estrogen. Hazamo kugira umushiha, ibi ngibi biterwa n'ihindagurika ry'imisemburo n'impinduka mu mubiri. Hazamo kandi kutabona ibitotsi cyangwa se gusinzira nabi, bino kubera ko igabanuka rya progesterone rishobora gutuma gusinzira bigorana. Hazamo kandi gucika intege ndetse no kuribwa umutwe. Dore rero ingaruka zo gucura ku mugore: kurwaragurika, koroha kw'amagufa, kugabanuka k'uruhago bitera umugore kwihagarika cyane cyangwa se inkari zikaba zanamucika, ibizwi nka incontinence urinaire. Indi byara nayo iragabanuka, atrophy vaginale. Gucura kandi bitera kugabanuka k'ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina ndetse n'ububobere mu gitsina. Ibyago kandi byo kuba warwara indwara z'umutima nabyo biriyongera. Kwiyongera kw'ibiro nabyo ni ibintu bishoboka cyane, bishobora guterwa n'uko igabanuka rya estrogene rituma umubiri ubika ibinure byinshi mu bice bimwe na bimwe by'umubiri. Dore rero uko wakwirinda zimwe mu ngaruka zo gucura k'umugore, kubera ko gucura n'ubundi biba bizaba, ariko hari uburyo wakora n'ibyo wakora kugira ngo izi ngaruka twavuze haruguru zibe zagabanuka. Gukora siporo bishobora kugufasha guhangana n'ingaruka zihinduka ry'imisemburo mu mubiri. Gucura ku mugore si indwara, ni igihe buri mugore wese anyuramo. Ni icyakagombye rero kuba igihe kibi kuri wowe cyangwa se ko kigutera ikibazo. Niyo mpamvu rero ugomba kwirinda zimwe mu ngaruka ziterwa n'igabanuka ry'iriya misemburo twabonye haruguru. Hari ibindi rero ukwiye kuzirikana: kwita ku mirire yawe. Umugore ugeze mu gihe cyo gucura agomba kwita ku mirire ye nk'umwana mutoya. Aba agomba kurya indyo yuzuye ikungahaye ku ntungamubiri zose nka vitamine, imyunyugugu, fibre ndetse n'izindi, calcium ndetse na vitamine D bifasha amagufa gukomera. Aha ushobora no kubifata nk'inyongera ziboneka muri farumasi. Imbuto n'imboga nabyo ni ingenzi cyane kuko birinda kwiyongera kw'ibiro. Kurya ibikungahaye kuri proteine nabyo ni ingenzi cyane ku mugore uri mu gihe cyo gucura. Ikindi ugomba kuzirikana no gukora imyitozo ngororamubiri. Gukora imyitozo ngororamubiri byibuza iminota 30 nabyo birafasha, bigirira akamaro amagufa yawe, umutima ndetse n'ibindi. Birinda kandi kugira umunabi ndetse na stress muri icyo gihe, kubera ko igabanuka rya estrogen rishobora gutuma umubiri ubika ibinure byinshi mu bice bimwe na bimwe by'umubiri. Ni ngombwa gukora siporo cyane kugira ngo bya binure bitwikwe, kubera ko ubusabwa kubikoresha cyane.
kwirinda cyangwa se guhagarika kunywa itabi n'inzoga ni ibintu by'agaciro ku mugore uri mu gihe cya menopause cyangwa se mu gihe cyo gucura. Kwirinda itabi n'inzoga nabyo ni ibintu byafasha kugira ubuzima mu gihe cyo gucura ku mugore. Itabi rishobora kwangiza amagufa yawe, umutima, bikanongera ibyago byo kurwara kanseri zitandukanye. Kunywa amazi menshi nabyo ni ingenzi cyane. Igabanuka rya estrogene rishobora gutuma umugore yumagara. Kunywa amazi ahagije bishobora kukurinda kumagara. Ikindi kintu cyo gukora ni ukugabanya amasukari n'ibiryo byo mu nganda. Ibiryo byasubiyemo mu nganda ibizwi nka processed foods si byiza ku magufa. Amasukari menshi nayo ashobora gutuma isukari yiyongera mu maraso, bityo ukagira umunaniro udasanzwe cyangwa se hakaba hakurizamo indwara nka za diabete ndetse n'ibindi. Ngayo nguko rero izo ni inama ku bagore bose baba bari mu gihe cyo gucura cyangwa se bitegura kukijyamo. Nawe rero ugasigasira amagara yawe. Iyi ni M250 TV, inama zo nakagaruka tuzahora tuzibagezaho. Inama zijyanye n'ubuzima, imibanire n'imibereho ndetse n'imyidagaduro byose ni hano kuri M250 TV. Niyo mpamvu udakwiye kugenda udakoze subscribe kugira ngo ibyo tuzajya tugenda dushyiraho ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Udufashe gusangiza abandi ndetse uduhe like, mbese nimba ukunze ino nkuru ndetse n'izindi tugenda tubagezaho, duhe comment cyangwa se ugire icyo utubwira aho hasi. Nimba hari n'ibyo twazagarukaho ubutaha ubitwandikire.